Mwiriwe neza nshuti bavandimwe, nshuti z'umusaraba, turabasuhuje aho muherereye hose. Yesu abahe umugisha. Uyu munsi tugiye kuba twaganira ku buzima bwa secondaire ndetse n'ubuzima bwa université. Nk'uko mubibona kuri screen zanyu hano, murabona abana b'abakobwa, umwe barimo baramurebamo, undi nawe yatuje yamanitse akaguru. Ukibaza uti: "Mbese ibi ni ibiki barimo bareba?" Ugereranyije barimo barareba ubusa bwabo. Murabona kariya kantu gasa nkaho kari mu kaziga. Umwe ari kuvuga ati: "Koresha akangaka nibwo ndibuze kuba namererwa neza." Mu gihe ikibazo nk'iki ngiki cyugarije abamama cyangwa se ab'igitsina gore, nyamara barimo barashishikarizwa kuba bashaka abagabo cyangwa se bashaka abasore cyangwa se bashaka abo badahuje kugira ngo babashe kuba bakemurirwa ibibazo, mu gihe uyu mukobwa cyangwa se uriya mwana w'umukobwa wamanitse akaguru, undi we amurimo, undi we arimo aramurebamo. Ukibaza uti: "Mbese ibi ngibi ni ibiki barimo?" Reka tubanze tubasabe, nyamuneka nimutarakora subscribe, ukande subscribe, kandi ukimara gukanda subscribe uhite ukanda ku nzogera kugira ngo tujye tubasha kukugezaho video zose uko tuzikoze. Rero niba hari igitekerezo ushaka kutugezaho, nyaboneka utwandikire muri comment, nurangiza usige nimero yawe kugira tubashe kuba twakuvugisha. Kandi nyaboneka nta kindi tugusabye, wowe icyo ukora urakanda kuri iyo buto ya subscribe, ubundi uhita ukora share, like na comment, ubundi dukomeze tubane. Rero ubuzima bwa secondaire cyangwa se ubuzima bwa université, uko ubona biba ari bibi kugira ngo umwana w'umukobwa ararane n'undi mwana w'umukobwa, cyane cyane ku bana ba secondaire cyangwa se ba université, kubera ko ibyo bakora nijoro, ibyo baba barimo, mu by'ukuri wareba ukumirwa. Reka tubanze turebere hamwe ibyo abakobwa cyangwa se abagore biga université babayo bakabana mu cyumba kimwe, turebe mu by'ukuri ibyo baba barimo gukora. Mwitegereze kuri screen zanyu murebe. Mu by'ukuri ni ukuvuga ngo baba bafite inkoresho yabo mu cyumba, noneho iyi nkoresho yabo baba bafite mu cyumba niyo ikibafasha kugira ngo babashe kuba bakwimara irari ryabo. Barangiza ugasanga mu by'ukuri bariyangirije, ugasanga mu by'ukuri imyanya y'ibanga yabo yarangiritse, ku buryo n'iyo aramutse ashatse, mu by'ukuri usanga wa mugabo cyangwa se wa musore bashyingiranwe atamumaze ikintu kijyanye n'irari, kubera ko aba yaramaze kwiyinjizamo cyangwa se gukoresha igiti cyangwa se kokombure, cyane cyane inkoresho z'inkorano nk'uko muyibona hariya mu gakubo. Ibi rero bikaba bituma abantu benshi bagenda baba ingumba, abandi bakaba, sinzi uko nabivuga, ntibajya bagira umwanya wo kuvuga ngo bagize ubushake bwo kuba bakora ibintu. Akenshi na kenshi uzasanga abana b'abakobwa cyangwa se abagore biga université babamo, cyane cyane abakunze kubana ari babiri, umwe agira ati: "Binkorere," ati: "Nanjye ndabigukorera." Ugasanga umugore cyangwa se umukobwa yamanitse akaguru ku ntebe, undi nawe yamwunamyemo arimo aramujombamo, ahamushyiramo ikintu nka kiriya mubona ku gakubo. Ibi ngibi nkagira ngo mbabwire ko mu by'ukuri kiriya kintu aba ari igiti babajije neza, bakakibaza neza. Bityo rero iyo bakigushizemo wa mukobwa, iyo bakigushizemo wa mugore we, ni ukuvuga ngo ushobora kumva uruhutse, ariko mu by'ukuri nyamara kiba cyangirije imyanya yawe y'umubiri cyangwa se y'ibanga, kubera ko kiriya aba ari igiti, ntaba ari plastique. Ni ukuvuga ngo gishobora no kugera mu mubiri kikaba cyakwangiriza umubiri wawe. Bityo rero turabasaba kugira ngo imico nk'iyi ngiyi yo kuba mwatangira gukoresha ibiti, kokombure, karoti, ibintu nk'ibi ngibi, nyamuneka mubyirinde kugira ngo bitazabagiraho ingaruka. Kandi nyamuneka uramutse ubonye ibintu bikugoye, ubuzima bukugoye, wazatwandikira tukagufasha, tukakugira inama y'icyo wakora. Kandi nyaboneka tunasaba ibigo by'abihaye Imana kugira ngo mujye mugerageza gucunga aba bana b'abakobwa cyangwa se aba bagore baba baje muri université z'iwanyu, kugira ngo nyaboneka ibintu bigabanuke, yaba ku isi muri rusange, yaba muri Afurika muri rusange. Icyo musabwa. Ni ugukora inshingano zanyu. Kandi namwe mwa bagore mwe, niba umugabo wawe yaragiye ku isafari ukumva umubiri urakuriye, gerageza wihangane. Nubona byanze, mu by'ukuri ugende ugane muganga akugire inama, aho kugira ngo ukoreshe igiti usange cyangirije imyanya yawe, bikazatuma bishobora kukuviramo ubugumba, ikazatuma bishobora kukuviramo kurwara umutwe udakira, kuba ushobora kwangirika imyanya y'ibanga. Simpamya nashidikanya ko uyu mwana w'umukobwa barimo barebamo, we arimo aravuga ati: "Mu by'ukuri ibi bintu ni sawa, nyaboneka reka twige uburyo twabasha kubaho turi kumwe na Nyagasani, uburyo twabasha kubaho turi kumwe n'Uwiteka, kugira ngo mu byo dukora byose Imana ijye idushyigikira, kandi mu byo dukora byose tujye dukomeza kubana nayo." Nicyo Uwiteka Imana adusaba. Kandi nyaboneka, nimba uzi ko utarakora subscribe, ukaba ushaka akanya, nyaboneka turakwinginze, kora subscribe kugira ngo video zose dushizeho ujye ubasha kuba wazibona. Kandi mu by'ukuri uwo ni umusanzu uba ukomeye, iyo ni inkunga iba ikomeye. Iyo rero tubabwiye ngo mukore subscribe, si uko tuba tubanga, ahubwo tuba tugira ngo muze mukoze kubona video zacu nziza. Murakoze.